umuntu uzatsinda icyongereza inshuro ebyiri agomba gukurwa mu kazi biriya ntibibaho biriya rwose twabinyumuza kubera ko haba habayeho akarengane mu burezi. watubwiye yuko wize ibintu bijyanye na filozofi muri PhD. ni ukuvuga PhD ifite mu burezi by'umwihariko n'izi n'izi by'umwihariko zikoresha ku rwego rw'isi iyo ndimo kwiganika mu cyongereza. twagira ngo duhurize bino bintu. mwarimu kano kanya mu Rwanda ntabwo ari umuntu batoragura ku muhanda ngo bajugunye mu kazi bamuha affectation. icyo ni ikintu cya mbere. icya kabiri, mwarimu kano kanya tuvuga niwe watugize abo turi kano kanya. uwo mwarimu uvugwa kano kanya niwo wigisha abana b'u Rwanda ndetse n'abanyamahanga niwo wabigishije. uyu mwarimu bavuga yuko atazi icyongereza niwe wigisha wa mwana mu ishuri. ese mu by'ukuri abashinzwe gukora recruitment cyangwa se abashinzwe gushaka abakozi mu burezi ntabwo bagize umwanya wo gutoranya abarimu bari qualified cyangwa se bafite ubushobozi bwo kwigisha muri rwa rurimi rw'icyongereza, cyane cyane ko bavuga yuko umwana arangiza rwose atashobora kwiexpressinga wowe ubwe ku giti cyiwe, bagahita bishaka umwarimu yuko umwarimu w'aka kanya adashoboye kuba azi icyongereza neza. ese uwo mwarimu ni ukubera iki? ntabwo wize mu cyongereza, ntabwo biga mu cyongereza, bafashe abaswa basiga abahanga ku muhanda, bimeze gute? ubibona gute? jewe narahira ku Imana ihoraho abarimu bo mu Rwanda ni n'abahanga abenshi bize mu gifaransa amasomo yose. bahinduye ngira ngo ni muri 2001 bahise bakuraho kwigisha mu gifaransa bahita hazamo kwigisha mu cyongereza amasomo yose. ni ukuvuga kuriya rero abantu benshi bahise baba gushyiraho ibintu bya metazi buri kigo cyagiraga umuntu wo guhugura baba bavuye mu gihugu cy'abaturage cya Uganda. baba meta bagendaga bahugura abarimu bize mu gifaransa bakabahugura mu cyongereza kandi banarimo gutanga umusaruro barimo kutwigisha kuko icyo gihe rwose ndibuka igihe icyongereza kivaho nari ndi mu wa gatatu segonderi. aka kanya bagiye gufata igihe cyo kubigisha ndetse nyuma bakaza barakora bakaba certificate cyangwa se certificate cyangwa se impamyabushobozi cyangwa impamyabumenyi ku byo bize. urabivugaho iki? ese leta igiye gutakaza amafaranga ku busa cyangwa hari ikintu cyinshi kizahinduka kubera zino training? impamvu nakubwira nta kintu kizahinduka. impamvu ni uko ubibona kujya kureba abari ubwo mudukurikiranye kana subscribe twigendere no mu kiganiro mu buryo bwimbitse nawe utanga igitekerezo kubyumva ahangane kuri TV. turakwakira kuri TV nk'ibisanzwe. twarimo dukora ikiganiro kijyanye n'uburezi mu Rwanda muri rusange. ngira ngo niba mubikurikirana hari ikiganiro cyangwa se ubutumwa Minisitiri Joseph Nsengimana yagize kugaragaza ndetse na timu ye bafatanyije hariya ku rwego rw'igihugu, aho bavuga ko bafite impungenge ku kijyanye n'abarimu. katuvuga ko barimu yuko abana basigaye barangiza rwose ubona batafite ikintu bita communication. iyo bavuga communication bitandukanye na communication skills. ariko mbere kugira wenda uze winjiramo neza, wenda abantu bakurikirana hirya no hino ku isi bashobora guhita bibaza no kubera iki ari umutumirwa wahiswemo kugira ugire icyo bivugaho, cyane cyane yuko twaje kumenya yuko uri expert muri no bintu. watangira ubibwira none tuze twinjire mu kiganiro mu kanya nyuma yo kukumenya bamenye na background yawe kubera iki tugiye kuza mu kino kiganiro tuvuga kuri main topic. murakoze kumva umwanya wo gutanga igitekerezo ku isi no mu Rwanda ku isi yose. umwirondoro natangira kubabwira umwirondoro. ndi Dr. Innocent Kizimana muri INCAF mu Bwongereza muri philosophy na education.
kumva mfite na masters y'uburezi muri University of Kigali. Numva rero ku bintu byo kuvuga ku burezi kagira na bachelor's ya lisansi mu Gifaransa n'Icyongereza. Urukumva ko n'Icyongereza urukumva ni domaine nize, kuba navuga ku Cyongereza no ku bindi no ku bintu bya pedagogy, ukumva ko naba mbizi neza nk'uko n'ukuvuga bashizeho ku rukuta ruherutse kwegeranwa n'igihugu cy'u Rwanda mu baporofesiyo bitwaye neza mu matora ya 2024 nabashije gutambuka ku rutonde rw'uwambere. Ni ukuvuga ko ni byiza ko umuntu yavuga kuri iryo jambo ryavuzwe na minisitiri w'intebe, ni byiza, ariko hari aho usanga ryarengereye ku bintu kuvuga ko ryarenze imbibi, aho minisitiri w'intebe yavuze ngo umuntu uzatsinda Icyongereza inshuro ebyiri agomba gukorwa ku kazi. Biriya ntibibaho, biriya rwose twabinyumuza kubera ko haba habayeho akarengane mu burezi. Watubwiye yuko wize ibintu bijyanye na filozofi muri PhD? Ni ukuvuga PhD ifite mu burezi, by'umwihariko n'izi by'umwihariko zikoresha ku rwego rw'isi iyo ndimo kwiganika muri Cyongereza. Twagira ngo duhurize bino bintu. Mwarimu kano kanya mu Rwanda ntabwo ari umuntu batoragura ku muhanda ngo bajugunye mu kazi, bamuha affectation. Icyo ni ikintu cya mbere. Icya kabiri, mwarimu kano kanya tuvuga niwe watugize abo turi bo kano kanya. Uwo mwarimu uvugwa kano kanya niwo wigisha abana b'u Rwanda ndetse n'abanyamahanga, niwo wabigishije. Uyu mwarimu bavuga yuko atazi Icyongereza niwe wigisha wa mwana mu ishuri. Ese mu by'ukuri abashinzwe gukora recruitment cyangwa se abashinzwe gushaka abakozi mu burezi ntabwo bagize umwanya wo gutoranya abarimu bari qualified cyangwa se bafite ubushobozi bwo kwigisha muri rwa rurimi rw'Icyongereza, cyane cyane ko bavuga yuko umwana arangiza rwose atashobora kwiexpressinga we ubwe ku giti kiwe, bagahita bishaka ku mwarimu yuko umwarimu w'aka kanya adashoboye kuba azi Icyongereza neza. Ese uwo mwarimu ni ukubera iki? Ntabwo wize mu Cyongereza, ntabwo biga mu Cyongereza, bafashe abaswa basiga abahanga ku muhanda, bimeze gute, ubibona gute? Murakoze kumva igitekerezo cyo kuvuga kuri domaine. Ni ukuvuga minisitiri w'intebe ashobora kuba yarize ekonomi kugira ngo kuko background muri ekonomi, kugira rero yinjire mu Cyongereza bisaba twebwe bafitemo ubunararibonye kandi bageze no kuri tere. Ni ukuvuga kuriya iyo bavuze ngo abandi batazi Icyongereza nibo batwigishe kandi batwigisha icyo Cyongereza, tubonamo amarisansi, tubonamo n'ama-PhD. Abantu iyo akwigisha ukagera kuri urwo rwego, we ntabwo wagenda nk'umusuzuguru kubera ko umurusha nivo yo ku rwego rwo hejuru. Ni ukuvuga yuko ururimi rw'Icyongereza mu Rwanda rubarwa nka second language. Wabyumvise? Hano ururimi rwa kabiri ntabwo ari urwa mbere. First is mother tongue. Urwa mbere ni ururimi rw'Ikinyarwanda kandi nabwo turuvuga kimwe. Kuko hari icyo bita direct languages, ibintu by'amadirects zizamo muri sociolinguistique. Hari ukuntu ushobora gusanga ko inaha kandi mvuga ikigoyi. Rimwe nko mu biganiro twagiye dukorana kuri muturage n'uwaye, ni kubera ko muri mu gace mvukamo bakoresha ikigoyi. Nuko tuvuga tukacikwa n'amagambo make y'ikigoyi. Jewe muri kaminuza nta n'ibyo nakozeho, uriya nyakwigendera Profeseri Ruranguzi niwe wambwiye ati andika ku bintu bya sociolinguistique, wanditse mu maderivation. Ubu buryo umuntu ashobora gukoresha ururimi rw'ikigoyi kandi rukaba ruri standard. Umuntu agakoresha urukiga, undi agakoresha indimi zigiye zitandukanye, agakoresha amahamba, agakoresha mu rurimi rw'Ikinyarwanda, agakoresha ikirera, agakoresha kubona niba Musanze bakoresha mu majyaruguru ikirera.
twebwe iburengerazuba ahanini dukoresha iki mu turere Nyabihu, Rubavu na Rutsiro. Ni ukuvuga rero kugira ngo ugende minisitiri hariya ku minisitiri w'intebe kujya kuvuga ku Cyongereza yarize mu Buraya ntabwo byemewe, ahubwo yakakwiye kureka umunyarwanda wize mu Kinyarwanda akaniga kwigisha icyo Cyongereza, tukagira ibyo tukinengaho. Icyongereza, ururimi rw'Icyongereza twagwize nabi tunagwigisha nabi. Hagati aho ngaho nyakubahwa cyangwa se dogiteri, twashaka kumenya kino kintu ururimi ruzamuka turifuza kino kintu. Nawe urahamya neza yuko abarimu abenshi bo mu Rwanda they don't know how to speak English and to teaching it? Urahamya neza yuko batakizi cyangwa se batashobora kukigishamo? Jewe narahira ko Imana ihoraho, abarimu bo mu Rwanda ni n'abahanga, abenshi bize mu Gifaransa amasomo yose. Bahinduye ngira ngo ni muri 2001 bahise bakuraho kwigisha mu Gifaransa, bahita hazamo kwigisha mu Cyongereza amasomo yose. Ni ukuvuga kuriya rero abantu benshi bahise bava gushyiraho ibintu bya metas, buri kigo cyagiraga umuntu wo guhugura bavuye mu gihugu cy'abaturage cya Uganda. Meta bagendaga bahugura abarimu bize mu Gifaransa bakabahugura mu Cyongereza kandi banarimo gutanga umusaruro, barimo kutwigisha kuko icyo gihe rwose ndibuka igihe Icyongereza kivaho nari ndi mu wa 3 segonderi. Kumva nahise niga kuva mu wa 4 kuzamura mu rurimi rw'Icyongereza, nubwo nize lettre ariko nigagamo indimi zitandukanye kuko mu rurimi rw'Icyongereza niho twahise rujya muri systeme no mu bizame gukora mu Cyongereza Igifaransa kitakigira. Kuko rero Abanyarwanda ni abahanga barimo bakakwiye gushimwa na minisitiri w'intebe kuba barize amashuri y'incuke mu Gifaransa, ukiga abanza mu Gifaransa, ukiga ayisumbuye mu Gifaransa, ukajya mu ugakora ikizami kikujyana mu kazi mu Gifaransa, wagera mu kazi bakakubwira ngo hindura mu rundi rurimi utigeze ubonaho. Ukumva abantu bake ahubwo mu Rwanda ni abantu b'abahanga, harimo n'abantu b'Abanyarwanda mbona ari abahanga bafite ibyo barusha abantu bo ku isi kugira ngo kuba wahindurwa nk'ubu ni nk'uko wahita uzana Igishinwa ukavuga ati mu Rwanda mwigisha Igishinwa batarigeze bakigaho kandi bakagikuramo banari gukorera ya mafaranga. Tugahita tumenya kuvuga hagati aho ngaho tumenya kuvuga Igishinwa nk'Abashinwa kandi twari mu Rwanda. Twashaka kumenya, turashaka rero tubwire abarimu mu Rwanda bazi Icyongereza ntacyo bazi? Barakizi kuko bakitwigisha tukabashyikiriza. Niba tugifitemo amadiplome tukajya gukompeta tukaza turi abambere mu gihugu, ni gute tudahamya ko abo barimo bakizi? Nyine ikibazo ari na minisitiri w'intebe yigishijwe n'Abanyarwanda, noneho Icyongereza yagikuye yavuye mu Rwanda ajya kuminuza mu cyiciro cya 4 ariko yarize mu Rwanda. Nawe rero yavuze ngo abarimu nta Cyongereza bazi, abasuzuguye n'abakimwigishije. Wowe nk'umuntu ufite ubunararibonye muri education ubibona gute? Duhuriza bino bintu kuko abarimu benshi ubu kano kanya uhagarariye abarimu benshi barimo batabivugaho rumwe, barimo bitotomba, barimo abandi bavuga ati bimeze gutya na gutya kuko batujyanye ku ishuri twarize mu Cyongereza, twarishwe n'abarimu mu Cyongereza. Bihuze umurongo wa muntu duhuriza ikibazo kuko ubona bigisha agakora no mu somero. Hari ikibazo cy'ibitabo nicyo gihari. Ibitabo by'Icyongereza bitegurirwa muri Uganda, ugasanga ibyifuzo by'Abagande kubera kandi bo bakoresha Icyongereza nk'ururimi kavukire nibyo batuzaniye kwifuza. Abanyarwanda ahubwo Minisiteri y'Uburezi yagatanze amasoko ku Banyarwanda bize Icyongereza, nibo banazi bikenewe kugira umuntu
ntegenyanye mu nteganyanyigisho kubona na byiza kuko bagiye guhindura porogaramu mu Rwanda zose kuko minisitiri w'uburezi uriya Joseph Nsengimana yarabitangaje ko bagiye guhindura porogaramu z'uburezi hari n'amasekisiyo kuko menshi bayiga abana bakabura ibyo bibonamo ahubwo bakakwiye gufata umwanya bakavuga ati turebe abanyarwanda barangije muri abarimu bize icyongereza bicare bavuga ati ni iki gikenewe ariko hanze kubera n'izi icyongereza kaba nakigisha zibikenewe mu Rwanda ku buryo byahita bizamura ururimi rw'icyongereza kuba ururimi rw'icyongereza nta digisiyoneri yaba hakakwiye kubaho digisiyoneri iri mu kinyarwanda n'icyongereza nabyumvise hazavamo ibitabo byinshi bigaragaza icyongereza n'ikinyarwanda sibyo kuko ariko ururimi twonga mu mashereka mu Rwanda none urasanga igitabo ni gisobanuye mu cyongereza icyongereza mu cyongereza umuntu yazafata iki duhe twebwe uri kubera kuri tere uri umwarimu kano kanya ukora muri library uri dogiteri duhe uri kubera kuri tere duheri wanyu niba mufite abarimu 50 kuko abarimu bawubona bazi icyongereza cyangwa pfunyikira abana amazi barakizi kuko bigisha mu rurimi rw'icyongereza kuva muri nasari mu mashuri y'incuke ntawe usanga ari gukoresha ikinyarwanda ubundi se kandi uko wenda banavuga ururimi kugira ubundi uko bavuga ururimi kose aba ari ukuri kuko ururimi rw'icyongereza kubera ruva mu bihugu by'ubwami nta n'itegeko nshinga rubamo uko byumva ariko igifaransa gifite abantu bacunga garameri y'icyongereza ku buryo wakwibagirwa na akisa bakaba bagukatira igifungo rero ururimi rw'icyongereza uko waruvuga kose rubaho none niba umwarimu nta mwarimu wakura wize mu rurimi rw'icyongereza washobora kwiga igifaransa agakivuga ibyo bintu uzabikorera ubushakashatsi niba umuntu wize mu cyongereza agahita abirindura mu gifaransa agakimenya urukumva rero igifaransa akabirindura mu cyongereza agakimenya urwo rurimi ni gute wavuga ko urwo rurimi rutoroshye birumvikana aho nganda ururimi rw'icyongereza usibye kubigira induru niba umwarimu yarize mu gifaransa imyaka 12 agahita yigisha mu cyongereza urwo rurimi runaroroshye aha hantu nanjye ndahumvishe neza reka tubindura noneho tuze kuri zino trainings ziri gutangwa cyangwa zatangiye gutangwa kuri bano barimu ba primaire kugira babone ko bazasora abana bafite ubumenyi kujyanye no kuvuga ururimi cyangwa se no kumenya ururimi rw'icyongereza aka kanya bagiye gufata igihe cyo kubigisha ndetse nyuma bakaza barakora bakaba certificate cyangwa se certificate cyangwa se impamya bushobozi cyangwa impamya ubumenyi ku byo bize urabivugaho iki ese leta igiye gutakaza amafaranga kubusa cyangwa hari ikintu cyinshi kizahinduka kubera zino training impamvu nakubwira nta kintu kizahinduka impamvu ni uko ubibona byabaye kujya kureba abarimu ubundi hari gusuzugura ubundi umunyarwanda bagakwiye gufata abanyarwanda bagafata kuri buri kigo siko bimeze bagafataho nta kigo kidafiteho umuntu wigisha indimi abantu bakagenda bagahurira bakajya bahurira hamwe ku karere bakareba ibikenewe mu rurimi rw'icyongereza bakwigisha uko byumva n'inyunguramagambo zahabwa abanyarwanda ubundi twe twiyo twiga ururimi kugira ngo wigishe umuntu ururimi hari amagambo aba akenewe ko wakakwiye kuba uyazi no mu rurimi kavukire ukavuga ati wenda niba uruzi amagambo 2000 ukamenya ikibonezamvugo sibyo ariyo grama watangira kuvuga noneho barareba bakagenda bagatuma abantu bo muri Zimbabwe bafite PhD bakuze bavuga icyongereza bakaza bakamera nk'ama nk'uko televiziyo ibiri kuvuga ururimi rukureba wowe ugacungana n'ikintu twabaraguha mu mahugurwa ukavamo uko waje ahubwo bakakwiye gufata abanyarwanda bafite karifikasiyo muri urwo rurimi barangiza bakagenda ute bakakicara muri buri karere kuri buri kigo bakavuga ati ku kigo kugira buri barimu yumve mu rurimi rw'icyongereza neza kucyandika no kukivuga hasabwa iki kandi icyo kintu kugira kibone leta yantangaho inkunga kuri ibi bintu ikankubita mudasobwa ikankubita wireless gakorera isaci kinjizamo gashaka iki
inkoranyamagambo ugashaka iki ngagenda akora guca ukinterpreta ukagenda uzamura iki b'abarimu bakajya ku rugero rwiza. ariko nanone hagati aho ngaha wenda ugisobanura bino bintu uri kwirengagiza yuko hari igihe minisiteri y'uburezi yigeze gufata abarimu batize uburezi nimba ubyibuka neza kuri promosiyo bagatanga transcript cyane cyane muri primaire bakajya kwigisha ugasanga umuntu yize hege MPG MPC ibintu nk'ibyo ngibyo bakamuha akazi ko kujya kwigisha muri primary. Urabyibuka neza ibintu byarabaye? Ntekereza yuko wenda izi mbogamizi bahura nazo cyangwa se kuno gukemangwa ururimi rw'icyongereza rwaturutse ahantu kuko abigisha muri primaire benshi ntabwo bisuka uburezi nubwo harimo abize uburezi batize ishuri nderaburezi ibyo twita TTC. Noneho bano bantu basohoka batize uburezi abana baduha kano kanya cyangwa se product baduha mu bana ugasanga wenda irakemangwa. Akariyo mpamvu wenda Minisitiri w'uburezi Joseph Nsengimana hamwe na timu iyo bafashe n'umwanzuro uvuga ngo reka noneho dutange training ku barimu ba primaire bose bagende bakora ama training y'icyongereza kugira tuba twizeye ko barimu bose dufite babo twinjijemo wenda badafite qualification ya education bari ku rwego rwiza. Ntekereza ko ariyo mpamvu ni kubyumva cyangwa ubyumva bitandukanye. Tubihuza kubera ko nta teaching ukiri mu burezi bose baragiye biga mu zire zigera mu 9 kandi bazitsinda ku rwego rwiza. Ni ukuvuga rero urubyiruko bigiyemo mu burezi ndabizi binjiyemo ahubwo byatanze umusaruro anariko twavuze ati kubera iki ataha amahirwe izi fekisiyo z'uburezi zigezweho abana bakaziga bere kwiga za hegi za megi za MCB bakarangiza nta kintu bibonamo kuko MCB iteranyijwe n'ikanda byatanga umusaruro hegi iteranyijwe n'amategeko byatanga umusaruro ariko ndumva leta aribyo minisiteri y'uburezi yicaye barareba ati tugomba guhindura sekisiyo mu Rwanda kugira ngo abanyarwanda bajye bazibonamo bidasabye ubushobozi bwo kwiga kaminuza kuko ntabwo abanyarwanda bose bafite ubushobozi bwo kuba bakwatereza kaminuza babona kwira tuition fees ntabwo minerivare yapfa kuboneka ari amafaranga y'ishuri. Ukuvuga ko rero ibyo bintu ahubwo hari ukuntu ushaka gufata igihugu cy'u Rwanda ugashaka kukigeranya n'ibihugu by'i Burayi ntabwo ibyo bintu byashoboka. Ni ukuvuga ureba ese icyo cyongereza cyatangiye kwigishwa mu Rwanda ryari buno turi ku ruhe rwego rwo kuba icyongereza cyakoreshwa ugasanga ibyo bintu nibyo uheraho ukabanza wakwiga wajya kuri te ugakora research ukareba mbere se aba barimu none urahaye umwarimu inkoranyamagambo y'icyongereza ku cyongereza niyo ari kwifashisha muri ya magambo ariko umwanya inkoranyamagambo y'icyongereza n'ikinyarwanda aragenda mu gihe ari gutegura isomo akavuga ati iri jambo rivuga gutya mu cyongereza mu kinyarwanda rikavuganye. Ikintu cyakakwiye kwicagwa na guverinoma ari kwiye gushora kuko wabonye ingingo y'imari yagiye mu burezi bakakwiye kureba abantu bize icyongereza muri University of Rwanda kuko barayemeraniye igihugu bakabicaza basanzwe mu murimo w'uburezi bakicara bakabaha amafaranga bakabaha ati mwewe ukore inkoranyamagambo uko byose y'icyongereza n'ikinyarwanda nimurangiza mukore ibindi bitabo bigenda bivuga abavuga guca bigasobanura mu kinyarwanda babyumvise noneho bikagenda bikoreshwa mu gihugu hose babyumvise noneho mu burezi ukabona ukazamuramo by'umwihariko hakajya habamo igitabo kiri mu cyongereza ariko ku mapaje ya nyuma hakazamo ya magambo yakoreshejwe muri icyo gitabo ari mu cyongereza n'ikinyarwanda nibyo byazamura ireme ry'uburezi mu cyongereza. Tugana ku musozo turagira noneho ugire ubutumwa waha minisiteri cyangwa minedike hamwe n'abarimu muri rusange nk'umunota umwe tubigane ku musozo kugira ngo tufate umwanzuro cyane cyane ko bigaragara yuko rwose wowe uri muhakana yuko nubwo atanga trainings cyangwa se muri centers zitandukanye nta kintu bizatanga. Wagira icyo utanga nk'ubutumwa ku bantu bakurikiye? Ubutumwa natanga kuri minisiteri y'uburezi
ni byiza kuba ari fitiri nkoramo kandi narize n'ubwo rurimi rw'icyongereza natwe tureba urwego turuziho kandi tugwiza imyaka myinshi hanyuma ugasanga hari ibyo kibura ukaguma ugaciga kugira ngo bya bintu ugende uzamura iki ururimi rw'icyongereza ni ukuvuga ikintu cyasabwa leta ntabwo bakakwiye gushyira ibi bintu by'iterabwoba ku barimu kugira ngo turebe ko bazagira yego nabira baba bavuze ni byiza ariko kara kantu bongeyeho ngo natsindwa kabiri azirukanwa si yahawe akazi n'icyongereza kandi hari igihe yize siyanse n'icyo cyongereza atagifata ugomba ko biriya keretse ubibwiye abantu bize indimi ukavuga ati nugikora warize icyongereza ukagitsindwa kabiri uzirukana ibyo twaba kumwe ariko nk'umuntu wize mate kumubwira ngo nakora icyongereza kabiri yarakoze akazi ajyamo ari umukontawe yagiye mu kazi agiye gukora imibare ye ayikora neza umuntu ajya mu kazi agiye kuyobora ikigo kwirirwa umubwira ngo ibyo byongereza afite icyo akoresha agakora ka kazi neza tubyumva umubokamiye umuntu yize amateka ayiga mu cyongereza abikoresha ibyo amateka imazi nayo kwigisha ayo mateka kugira ngo muzane muri communication skills ngo nimutsinda atakaza akazi rumva rwose biriya minisitiri w'intebe agomba kuzongera gufata ijambo agasaba iki akabwira abanyarwanda ko ibirabo byo kuzirukanwa batazirukanwa ahubwo bazaciga wenda abagitsinzwe bagahabwa training mu biruhuko kakazi mu biruhuko ntibagakore ahubwo bakajya mu matraining za training z'icyongereza ibyo byo nabo baba bafite n'igihombo niba umuntu aruhuka akajya mu kazi kureba muri vakanse akajya guparticipa ku barimu ari kumwigisha cya cyongereza nabwo abagize igihombo kuko duhabwa ibaruwa za burundu mu kazi kandi dukurwamo bikurikije amategeko n'amakosa twakoze mu kazi ntabwo bakurwamo n'icyongereza numva biriya rwose ari bya bindi biriya bagomba kureba abantu bize icyongereza tugatanga umwanzuro w'uburyo icyongereza cyazamuka ku rwego rw'igihugu kandi kuko nshimira abanyarwanda by'umwihariko nshimira n'abarimu bashoboye guhita bajya mu yindi sisiteme batizemo bakayikoramo bakatwigisha tukarangiza tukaba tugeze ku rwego rwa PhD no kunye rwose bakakwiye gushimwa kumva rero biriya ibiganiro dutanze n'ibicara bagashaka inkoranyamagambo n'ibitabo bikorera communication skills yo ku rurimi rw'icyongereza kandi amahugurwa agatangwa n'abanyarwanda kandi porogaramu zigatangwa n'abanyarwanda bareba ibikenewe kuri tele mu ntara zose bagahurira hamwe byatanga umusaruro kuruta kujya kwandikisha ibitabo by'icyongereza muri Kenya muri Amerika hehe kandi ibyifuzo byabo muri Amerika ku rurimi bariho rw'icyongereza ntabwo ariko turiho none ikindi nashishikariza nk'abarimu n'abayobozi b'igihugu ururimi kavukire waryozwa utakora neza ukanarihanirwa n'ururimi rw'igihugu rw'ikinyarwanda ikinyarwanda ni ururimi rwa mbere mu gihugu niyo tugwize turwiga ari ururimi rwa mbere niyo turuvuze turuvuga ari ururimi rwa mbere niyo turwandika ku rurimi rwa mbere ururimi rwa mbere rufasha abenegihugu kumva rwa rurimi batazi rw'amahanga bashaka ko rukoreshwa mu Rwanda. Turagushimiye cyane ku kiganiro cyiza muduhaye kuba twatangiye nyikwira kano kanya ngira mwumvishe uvaviyo abandi bari mu kuntu babyumva abantu benshi kugenda bajya ku masite atandukanye kugira abatraining ndetse mwumvishe ko bose hagomba kuzazamo ibikokora ibizamini kugira abone yamamanya ubumenyi y'icyongereza cyangwa se ubushobozi bwo kuvuga icyongereza no kukigishamo ku bari mu bwo muri primaire kandi kiza ko n'abandi bizaza wahita wibaza ibintu byinshi cyane rero twagejeje kuganira n'abantu batandukanye ariko no mwarimu ndaho ko abyumva nawe ari uko byumva ndagira ngo uze kubana natwe mu biganiro ugenda bikurikira hano kuri Tera TV nsaba yuko niba utabakanda subscribe wayikanda tukajya tubana mu biganiro bitandukanye ukibuka no gutanga commentaire no kanda like turagukunda cyane.